Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu iranenga urubyiruko rw'abakorerabushake bo muri Musanze rwagaragaye muri video y'ikinyoma babeshye ko bakoze ubukwe bagamije kubona amafaranga. Ni ibintu bamwe mu bakorerabushake muri ako karere bavuga ko byabambitse isura mbi. Mu minsi ishize hagaragaye ishusho, amashusho cyangwa se video icaracara ku mbuga nkoranyambaga igaragaramo abageni, umugeni, umugabo n'umugore, umugeni w'umugabo n'umugeni w'umugore basohoka mu nzu, ubona ko bameze nk'abagiye mu rusengero gusenga, guhabwa amasakramentu yo gushyingiranwa. Hanyuma bageze hanze bigaragara ko umugeni umwe ari we mugore yabaye nk'usaze, cyangwa se mumbabarire gukoresha mu magambo, yabaye nk'ufashwe n'uburwayi bwo mu mutwe. Ubona ibintu birahindutse rwose, ajugunya imyenda yari yambaye, yiyambura agatimba, ajugunya hasi ararambarara, ubona ameze nk'ushaka kwiruka baramufata. Aba bageni bombi rero nk'uko babyivugira ndetse n'abari batashye ubwo bukwe bavuga yuko batekereje ko umugeni wabo yarozwe. Niko rero kwifashisha umuganga bari barangiwe n'undi muntu wari utambutse aho ngaho abona ibibaye, hanyuma arababwira ati nyamara iki kibazo gishobora kuba ari amarozi atari ko nzi umuganga ushobora kuba yabafasha. Niko rero kubaha telefone y'uwo muganga ngo barayihamagara, hanyuma asuzuma umurwayi kuri telefone, abasha no kumenya ikibazo yagize, abasha no kumenya umuntu wamuteje icyo kibazo kuri telefone. Mu kimenyetso rero yahaye abari bari muri ubu bukwe cyo kuba babasha kuvumbura cyangwa se kumenya umuntu barimo ushobora kuba waroze cyangwa se wagiriye nabi uyu mugeni, yakoresheje ngo ikimenyetso cyo gutwika imyenda yambaye. Mwabibonye muri video yabanje ndetse no muri yindi video ngiye kubashyiriraho, muraza kubona umukobwa cyangwa se umudamu yirukanka, ubona ko umukenyero yambaye uri mushya, wafashwe n'inkongi y'umuriro. Rero ngo ni ikimenyetso cyangwa se ni geste uwo muvuzi yarakoze, uwo muganga yarakoze, kugira ngo abashe kugaragaza umuntu barimo wateje ikibazo kuri uyu mugeni cyangwa se abasha kuba yamuruzi. Mu magambo yakoreshejwe na nyirubwite uyu nguyu wafashwe cyangwa se werekanwe nk'aho ari we wagize nabi, ari we waroze ubu bukwe, yagize ati jyewe nari mfite ishyari, numvaga murakariye, ati nijye wamuroze rwose, murogeye mu kantu namuhanaguje mu maso meze nk'uri kumusiga poudre, nigize nko nshaka kudufatana ifoto, atari ko nyamara nabikoreshejwe n'ishyari kubera yuko uyu mukobwa yantwaye umukunzi wanjye, uyu muhungu bari bagiye gushyingiranwa ni njye twakundanye mbere, twariganye, hanyuma we yaramunjyanye amuntwara nagiye kumumwereka. Ati ubwo rero sinagomba kwemera ko ashyingirwa kandi ari jye mukuru. Ko twabonaga nawe atashye ubukwe ndetse wishimye, twegere hanze.
uriya mukobwa ico namuhoye ariko se warabikoze koko narabikoze ninje wamuroze wamuroze kere cyangwa byabaye umunsi oya namuroze mu gitondo muhanagura umuhanagura gute muhanagura mbese nagiye yo kumwiyagereza kugira ngo bampata gafoto wagira ngo nagafoto ariko gahunda yari kumuroga bitewe nuko uramusore twariganye n'umukobwa turiganye bigeze aho nja kumwara ku musore dukundana aramunyambura amunyambuye rero ntabwo yakora ubukwe kandi muruta nishari mbese nageze ariko mumbabarire ubundi no gusha ntabwo ari twe tukubabarira urasaba imbabazi abo wabikoreye nabiteguye ariko ntabwo ari ukumwanga nishari nageze urabona akavuyo gahise ka ku busanzwe rero ubundi tuzi ko iyo umuntu agize ikibazo cy'uburwayi cyangwa se kindi kituruka ku marozi nk'uko benshi cyangwa se bamwe babyizera hari abizera ko amarozi abaho hari n'abatizera ko amarozi abaho rero akenshi tuzi ko kandi tunamenyereye yuko iyo umuntu agize ikibazo nk'iki cy'uburwayi bw'amarozi muganga araza akaba yagera kuri tere cyangwa se akagera kuri tere akabasha kuba yamenya cyangwa se kuba yasuzuma umurwayi ahibereye ni gake rero bikunze kumvikana ko abaganga nk'aba bavuze ba gakondo bashobora kuba bagira ubushobozi bwo kuba bavura kuri telefone cyangwa kuba bavurira online nimba ariko nabyita biratangaje rero kuba uyu muganga cyangwa se uyu muvuzi gakondo we yarabashije kuvura cyangwa se gusuzuma akanamenya icyateye ikibazo akanamenya icyateye uburwayi bw'uyu mugeni akenshi rero nanone akenshi haba ku baganga baba ba gakondo haba no ku baganga ba kizungu nimba ariko nabyita kwenshi abenshi uko bamubyita n'abaganga basanzwe batari ba gakondo tuzi yuko ubundi mu ndangagaciro ziranga abaganga muri rusange ni ibanga biratangaje rero kuba uyu muganga yarasuzumye agasuzuma hanyuma akabasha kuba yashyira amakuru hanze y'uwateje ikibazo kandi azi neza yuko uko byagenda kose abari aho ngaho batari bumworohere kuba yateje uburwayi umugeni mu buryo bumeze gutya cyangwa se kuba yaroze umugeni wabo ni ibintu rero byumvikana cyangwa se ushobora gufata nk'aho koko ku bantu bazi gushishoza neza washoboraga kureba ko koko ibi bintu ari ikinyoma kubera yuko biragoye ndetse nta nubwo byoroshye na gato kuba wavuga yuko uri umuganga waba wabizobereye gute birashoboka ko waba ufite ubwo bushobozi bwo kuvurira on distance cyangwa online cyangwa se ukavura umuntu udahari ariko nzi ko umuntu ufite ubunararibonye cyangwa se ufite ubunyamwuga mu kazi ke nk'ako ntabwo yari kubasha cyangwa se yari gushobora gushyira hanze amakuru y'umuntu wari uri muri ubu bukwe ushobora kuba yarateje ikibazo kandi azi neza yuko ababurimo cyangwa se abo bari kumwe batari buze kumworohera ni ubunyamwuga buke rero cyangwa se koko ni filime nk'uko byagaragaye cyangwa se byavumbuwe ko koko ari filime yakinwaga cyangwa se ari prank nubwo jyewe ntemeranywa n'abanenze uru rubyiruko kubera yuko kuba urubyiruko rwahikwihangira umurimo nk'uyu bakabasha kuba babona ubushobozi bakabasha kuba babona amafaranga njye ku bwanjye numva ari ntacyo bitwaye kora subscribe rero kuri IKTV Shows nimba ntacyo bigutwaye kugira ngo tubashe kubana gatanu kuri gatanu kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu uko tubishyizeho uko dushyizeho ikiganiro cyangwa se uko dushyizeho inkuru ubashe kuba wabona notification y'uko dushyizeho inkuru kanda rero kuri subscribe ukande no kunzogera kandi ndabashimiye murakoze bye.